Ibintu by'ingenzi umukobwa agomba kumenya ku bahungu. Abahungu benshi ntibakunda abakobwa banini. Abahungu bakunda abakobwa bafite imisatsi miremire. Niba ubajije umuhungu ikibazo udashakira igisubizo, menya ko azaguha igisubizo utifuzaga kumva. Hari igihe umuhungu aba atagutekerezaho, ugomba kubana nabyo. Ntukabaze umuhungu ibyo arimo gutekereza, ashobora kubifata nabi. Abahungu bakunda imikino ngororangingo, ntukayimubuze. Ntibamenya kugura ibintu mu iduka. Abahungu bashimishwa n'icyo wambaye cyose, bityo ujye ugira imyenda n'inkweto byinshi. Abahungu ntibakunda umukobwa wiriza, batekereza ko ari ukwigiza nkana. Umuhungu atekereza ko iyo uvuze ko musaza wawe ari ikigoryi, inshuti y'umuhungu wahoranye akaba ari ikigoryi, na se ashobora kuba ari ikigoryi n'uwo muhungu mukundana akaba ari ikigoryi. Bwira umuhungu icyo ushaka, kwipfusha ntibikora. Umuhungu ashobora kwibagirwa aniveriseri yawe, bityo iyo ushyira akamenyetso muri kalendari. Ntukamubeshye ko agushimisha. Igishimisha umuhungu ni ukumenya ko yabikoze nabi kugira ngo yikosore. Umuhungu ntiyifuza ko umukobwa yazamura iby'amakosa yakozwe mu mezi cyangwa imyaka yashize. Uwigize agateba yora ivu. Bityo rero jya wihesha agaciro imbere y'umuhungu. Reka yirebere ku bandi bakobwa, none se yabwirwa n'iki ko uri ikibasumba? Agahoro karashira, akaguma urukundo. Ntukamubwire ko abakobwa bambaye ubusa mu binyamakuru atari beza, kuko aba bareba. Ubwo rero uba urimo kubaza amenyo y'inkoko ureba umunwa.